reka njye kubihamya yego no ku ngamba za discipline zafashwe murabizi maze iminsi mubona bakinyi amakarita tatusobanutse y'umutuku imihondo ibintu bidasobanutse ubu muri Rayon Sports bongeye bibutsa bakinyi ko umuntu uzajya kererwa imyitozo urumva ari mu 20 gukererwa imyitozo ariko kahagera ariko kagera ukererewe ni mu 20 bazajya bagukuraho urumva hanyuma gusiba utasabye uruhushya ni note ya 50 urumva kubona ikarita y'umutuku bigaragara ko wagize mu ruhare rwo kwihesha ni 100,000 bigaragara ko wagize uruhare mu kwihesha yego bisanzwe bigaragara rero bigaragara hese oya boya ndavuga mega ikarita y'umutuku ntago urabona ari nko kurushaka kufite nk'umuhondo wenda ugatuka nk'umusifuzi akaguha kabiri uriya nuruhare rwawe bitandukanye na kumwenda ngo ateta kiro shaka kumukinnyi cyangwa akuriye amano yafashe umupira akawukubita biri acyoye ni byari gutya akawukubita umusifuzi card zibaho zuri ya mfasa yana ngo kugara kugira uruhare mu okay reka twite cartoze ribete niko bazita nyine nyine mbese umuntu atavuga ngo nyine nanje ndi muri uriya mwanya nicyo nari gukora tuvuga umukinnyi yaragusizwa amutera atakere bakaguha umuntu cyangwa umutuku umuntu yabyumva ko nyine wazibiraga ufunga izamu birangira nyine uteze umuntu waguha ikarita ariko nk'ibyo wa mugani ufite nka kato jone no bakoze umuntu mu maso barasifuye fashe nka baro idunze hasi urarwaje neza ka kato jone ibyo ngibyo ari amakarita nyine yogaragara kwihishije eh bwa rero ni 100,000 hanyuma rero mu nama ku munsi wejo yabereye hari ya mukarumu na rwose komite yarateranye bababwira ko izi match eshatu basigaje match za police match ya sunrise nyine bafite ejo bone na match ya apel ngo bakinyine batabonamo amanota 9 kandi ngo babyemeranyijwe na komite ngo bakinyura atabone 9 ku 9 zose ngo bazitsinde komite ngo rwose ishobora kuzafata indi myanzuro ikakaye icyo cyari cyo icyo ni kubera ko Rayon Sports ubu aperereye urushangahe perfect 18 Rayon ufite 9 baranganya imikino eh barayenganya irayirushata kuko bose bafite kirarana irayirushata umva ko mu gihe apere atsinda iyi mikino ibiri mbere ko bakina na Rayon hanyuma Rayon Sports bakajya guhura ayo atana kirimo apergate yitsindira akaba 8 mugereyo yaba sitaye nk'uko yozi bubivuga ndi gatakaza no yatakaza ndabiri kuri imwe muri hagati ya police na sunrise yaba baye 10 yego hari gereyo yegeze gukuramo 18 ariko abaye 10 cyangwa 8 match eshatu cyangwa nyo kugira ngo apergate zitsindwe byaba bitangiye kusaba imibare myinshi byaba bitangiye kubagoramo niyo mpamvu ubona nyine basize icyo kintu cyo kwabwenga imikino mu kine byo gupfa no gukira ni do or die make it or break it hanyuma icyo kirumvikana banatsinze apel deja niyo apel yabatsinze indi mikino ibiri nabo bayitsinze bakiyura bakayitsinda yatanu habasigaye imari urumva ko race yabyongeye gusubira bubisi iyo umuntu akurusha abiri ni match imwe ibyo biba byoroshye umwana ahura returuka namukubita ukongera ukayavanamo kanatwara igikombe urumva rero ni imibare nyine no kugenda babara ngo aha turi twa rwote ariko kuri icyo cy'abatoza hari akantu ushaka gukarifiye hari abantu nagiye mbona bakomeza kuvuga ngo ni ibihuha ngo mwavuze hari nyinko mwavuze nde turagira ngo dufashe abantu bajya basobanukirwa impamvu tukubwira abatoza barenga batanu cyangwa barindwi Axel bavuga ntabwo abatoza barindwi bose bazaza muri ekipe ekipi birambagiza babyita search for inquiries iba yiransenya ibishaka makuru ni nk'ubutasi ibirimo uyu mutoza ni mutoza ki yatoje he ahembwa te yitwara te abana te ni muntu ki twakorana ntitwakorana barabahamagara banakoresha n'ama interview bakaganira ku matelefone akabwira umushinga bafite akabwira ibyo yabagezaho akababwira ibyo abasaba mu buryo bwa mikoro no mu buryo bw'abakinnyi akumva nabo gahunda za projet sportif yabo bakaganira bakazagira umwe bahuza so si igitangaza rero kuba mu minsi ishize Axel yaravuze hari ingingo wowe ubyita ibihuha sinzi niba ari ubwa mbere wabonye umutoza wavuye muri ekipi akongera akayigarukamo kandi kuba wabarikizamo ibintu hari ibintu byitwa public perception hano hanze ziri wrong fluke bimwe nyamvuga hari ikintu abantu bishyiramo ngo yari ingingo gituma ushaka ariko ukibaza hari inyuma twaye igikombe cy'amahoro ari kumwe na Rayon Sports ikibi yakoze cyangwa icyo yakoze kidasanzwe kitamugara muri iyo niki taka ari ikintu kibamo kubwongo Axel ngo bamuhaye ingero come on ariko se hari ibintu nyine wumva kumva biratangaje donc turashaka ko abantu bajya kuri level yo kugira iyo understanding umunyamakuru ni umunyamakuru waraguha abantu benshi bavugwa bari kuri shortlist si uzatora ni perezida wa Rayon nabo bakorana donc aba bose rero nabo tubabwiye nta n'umwe wizewe
Uzu wizewe ni president wa Rayon. Ikindi bakire bagomba kumenya Mohamed Wade bamuhaye imikino yose sigaye kugeza mu kwezi kwa 11. Bivuze ngo imikino yose iri mu kwezi kwa 10 ni Mohamed Wade ugomba kwitoza, kuko Axel yabagarutse avuga ko umutoza uzatoza Rayon azareba match ya APR n'ikipe ya Rayon Sport. Bivuze ngo ubundi gahunda bari bafite niyo kuba baretse Mohamed Wade akaba ari uri gutoza, noneho bagashaka umutoza bitonze kuko buryo gutakaza umutoza mu mikino ya fazare biragura cyane, nago itubuka ku isoko mugiye gushaka umutoza uhubutse birayisaba kwitonda cyane. Ubwo rero kubafana b'ikipe Rayon Sport, ntabwo rwose umutoza uri buze muri Rayon ari buze ejo cyangwa ejo bundi byanze bikunze azaza nyuma ya match ya derby ngo ni mu kwezi kwa 11 gushyira ku kwezi kwa 12 tugiye no makuru hanze y'ikibuga turacyafite Manchester United kandi minota irimo tujyana majeje turebere amakuru hanze y'ikibuga bayategura aho ngaho. Ubundi ubwo nyine captain si byo twavugaga Ruvumbu hafi ijana ku ijana byararangiye rwose harabura gato no ngo amukuza captain Rayon Sport nta gihindutse mwabonye byarwatubyaye ko byarwatubyaye ntago bimeze neza muri Rayo asa naho no kugenda nasabye kwa kugenda mu kwa mbere hajemo byinshi ibintu byinshi afite offre hanze Ruvumbu Ruvumbu yarayisibye ku mukino wa Musanze byararangiye nta mukinnyi n'umufite ikarita umva team news. Rayon Sport irimo kwitegura ekipe ya Sunrise. Ari Serumogo yarakize nta kibazo na kimwe afite kuri cheville, ari mu myitozo ameze neza. Joachim Ojera yavuye i Bugande uyu munsi arasohokura imyitozo ejo kwa gatanu. Ekada Joachim Ojera ejo kwa gatanu yarakoze Ojera ejo yarakoze ni CBA yavuye Uganda ryari yavuye Uganda ryari yavuye Uganda kwa kabiri yavuye Uganda barimo arambwira ko uyu munsi agomba kuba ejo kwa gatanu nibwo agomba gukorana na timu. Hari umuntu wambwiye ngo rwose ejo yamubonye mu nzu, ariko ashobora kubona yarakoze wari wenyine y'imibyanditseho ku giti cye. Arahari arahari ejo agomba kuba kumwe na gira ubundi ukuntu bamubuze cyane kuri Musanze. Uwitwa umukinnyi wenyine udahari ni uwitwa Nsabimana Aimable utanabanza mu kibuga, yavunitse ino akagufuka karacika. Kalisa Rashid afitemo fracture hage nawe yari yararwaye ko yarakize kuri Musanze yarakije Rashid ameze neza Rashid ameze neza. Abandi bakinnyi bose n'umutoza Mohamed Wade bari mu myitozo bameze neza. Uwitwa Muhire Kevin mwabonye ko i Musanze yari yicaye mu bafana ni ikibazo cyonyine ngo cy'ibyangombwa byo guhererekanya donc umukinnyi aho yakinnye bwa nyuma ntabwo byakagenze neza afite fitness. Nibiramuka bigeze kwa gatandatu byamaze kujyamo azaba ari kuri iyo match ari kuri fedo match kandi ari imyitozo. Rayon Sport twicaranye Muhire Kevin tanye nabonaga nyicaye mu bitugu ekipe ya Rayon Sport iruzuye itegwa ekipe ya Sunrise, ariko kuri Sunrise ni umukino uwitwa Muhire Hasani naramuka utsi Rayon Sport ikeneye amanota ko imaze gutakaza amanota menshi cyane muri sezo. In fact Rayon Sport imaze gutsinda imikino ibiri gusa. Ubwo mbwira no isohoka mu gihe mu batoza n'ibishyushye ndasohokeramo nyine muri ekipe ya Sunrise. Aha niho tugiye Iberi uwitwa Muhire Hasani naramuka atsinzwe imatch ya Rayon Sport amahirwe menshi nuko azirukana Hasani. Rero Marie Gilles ko anafite amanota make cyangwa se afite umusaruro muke ntabwo rwose twavuga ko barumye agatera bamwishimiye. Match ya mbere yatsinzwe na Polisi aravuga ati rwose nge nta bataka mfite nta mwataka mfite batera mwiza nabyo byatumenye habaho ati ufite ba mukogo tya ufite ba babua ngo nta mwata kugira uravuga ati nta mwata kufite baramwihore agiyihuye atsinzwe na Mukura aravuga ngo twagize ngo Mukura ngo yagize imana ngidutsinda mu minota ya nyuma byo narize mu Moses yanguze ngiye baza kudutsinda mu minota ya mbere ngo twari kugira kuraje zo kubishyura tukanabatsinda ngo rero mubagize imana. Oh god utabona intsinzi agasesengura ngo tubwire ikintu cyapfuye ngo ntabona intsinzi akajya mu busesenguzi mutatugaragariza ko na match itaha ashobora kuzabona inota. Hariho umuntu ugeze kumbwira ati ntibarakora umwirwa kuri radiyo muvuga bagize imana bakibona minota yanyu bashyira umwirwa kuri radiyo muvuga buri munsi ari ibintu byanyu kuvuga ati umuntu azakubwira ati ngwino imbere ya televiziyo bagiye guha interview ntabwo ari mwese mwabikora kandi koko nibyo ari umuntu ushobora kuba azi kuvuga ari gutanga interview atabizi. Hasani yarakora ikosa ryari ejo bundi atsinzwe na Tenseri yari mu bibazo bikomeye cyane yari yabuze ambulance mu gihe maga ikora urugendo i Nyagatare imutsindira igitego kimwe imbere y'abafana nibyo bintu byababaje abafana ba Sunrise n'ubu ntabwo birabo bafamo baravuza bati aribyo bintu byatumye bamagara perezida Hodari Hirari ndabaza nimeze bite ko Sunrise mwaguze mu abantu bakikanga resident akaba ari nkene tuganira no kumutoza nibwo namenye yuko muri kontra ya Sunrise
afatanye na Sunrise harimo ko gutsindwa match eshatu rwose ngo bagomba kongera kuganira aheruka gutsindwa match ebyizeruka yatsinzwe na Mukura kimwe ku busa atsindwa na Etense atsindwa na Etense natsindwa match ya gato twaza bimere ku mwiruka kandi hari n'imahirwe mabi yuko ashobora kugiza hapeli kirarane yeswe kandi koko ni nabiga yirukanisha teninga baramubwira ati match eshatu uzitsinzwe yikurikirana urahagarika urahagarika cyangwa se passing contra yawe Orinoro ahasani mu mikino irindwa amaze gukina yatsinze imikino ibiri yatsinze Sunrise yatsinze Etoile de l'Est kimwe ku busa atsinda Bugesera na makipe yose y'Iburasirazuba atsinda Bugesera kimwe ku busa atsinzwe imikino ine ntaranganya n'umukino numwe yatsinzwe na Police FC atsindwa na Musanze atsindwa na atsindwa na Mukura ndetse n'ikipe ya Etense ari ku mwanya wa 15 abanzirizi ya nyuma ya Muhazi United tuvuge n'umutoza twihute gusa Hasani Hasani we yagize wende ibazo by'abakinnyi bamwe bari mu kubagarura ba Babwa visa zabo zari zararangiye ubu bari gushakirwa ibyangombwa witwa Vincent n'abandi bakinnyi runaka ubu ntekereza ko na afite match eshatu zikomeye imbere zirimo aperi Rayon ndetse na Muhazi yagakoze ibishoboka byose byibara gashaka amanota 3 cyangwa se yabona ni muri match 3 naramubwiye ejo wundi tuganira n'injoro nambyani ubushake ufite uburyo wavuye mu kazi kawe yarafite akazi keza cyane muri PSF keza cyane ashinzwe mu IT aragasezera kugira ngo ajye gukora nk'umutoza imbaraga akoresheje ajye kwiga Burundi kugira ngo abone lisansi ye yarafite n'akazi ko gusesengura kuri BNB nako arakareka namubwiye n'inshuti yanjye Imana igufashe kabisa imbaraga wakoresheje kugira ngo umutoza izirangire mu mezi make ya gutya so nizere yuko abamugiriye icyizere bari mu mwanya simbivugiye ko Hasana ari inshuti yanjye mbivugiye ko maybe he can do better mu gihe kiri imbere kurusha uko bimeze ubu njye nicyo namusabira gusaba abuzi b'ikipe kumuha umwanya nyuma y'izo match bakongera bakareba ko ari cyo tujyanye n'umutoza ari kumva yanconcomera kuba ati ikipe yacu igiye kumanuka gusaba amatozo umwanya wo kanya ubu bwo by'umwanya ubu nyagatara mana de wese yafungwa tugafunga mara de njye numva namusabira umwanya njye numva azabikora kuko tuganira Lorenzo njye numva afite ubushake nkana mwizera ko yagera na mission za ikipe nezo zize imbere niba bona ntacyo abagezaho abafata ibyemezo. Undi mutoza nawe twavuga ko atamerewe neza rwose bari kugenda bahereza imikino bamuhaye match ya AS Kigali akaba ari umutoza wa Etoile de l'Est akaba ari maso. Bimwe mu bintu byamufashije ubundi kubona ubu ngo atari rukanwa nuko nyine muri se yava maso we afite rezo. Nyine kirenze cyamufashije. Abayobozi ntibari kumwe ntacyo. Ubwo barishwaniye. Bituma asa naho pressure muvuyeho. Ahubwo umuntu gwe no bazakina ikasa. Kasa bari bambwiye bati rero ugiye gukina na Marine ndetse na Etoile de l'Est dukinemo amanota 6 ntarabwo dukinemo amanota 4 yabikoze neza atsinda Marine ibikurikimo abyibuka irubavu ariko bambwiye bati rero kuri Etoile de l'Est nagutakaje agatebo twe twagufashemo pressure ururi n'ubundi irakugumaho umutoza bita Kasa ntabwo merewe neza baramwihanganiye cyane bavuga ati ikipe cyaje gira cyo uvuga dusoza kuri maso. Kirasa Kirasa nawe rega nawe ntabwo yorohiwe Gasogi United akuzi ko afite amanota ngahise afite amanota 8 Alex Kirasa mu mikino 7 arajya kwa Marine ajya kwa Marine akeneye amanota ya Gasogi Gasogi ifite 8 mwanya iriho amakipe ayiri inyuma Gasogi arashaka arenza yo kumaza iki Gasogi United iri ku mwanya wa 9 bro sibyo AS Kigali iri inyuma Etense iri inyuma Gorilla Marine Sunrise Etoile de l'Est na komisiyo yayo ni umutoza na bayite ukamutoza ntabwo ari iyo ngiyo wenda ni igikombe se ashaka igikombe ashaka igikombe ari ari tari ko Gasogi ntabwo byabaye ntabwo biraho bibi cyane ariko niba mugitsi ngo ari proje bite proje ari proje sura mu vuga umuntu wa kabiri wowe ari proje none yo akacyakira ari wa mbere apeli bana bana bigizeho rwose ikindi ari proje ntabwo azapfa kwirukanwa kwa ko APR ifite amasezerano y'umwaka nawe ntabwo rero yiteguye gutanga amafaranga yawe muri Seri Proje rero ni mugari karegane ibyo bintu urimo kugira rero ni mugari niyo yamwirukanisha yonyine ziko rero ikintu cyambere cyabaza umusirikare mutanditse nka bitatu koko zari gutsinze kane yikurikiranya ntabwo byigeze yobo ibyo kuvuga mu mwaka ngo iki bizabe bihindu iyo match ya APR na Etincelle tuzayibagezaho kwa gatandatu ni ya Rayon na Sunrise ni ya Rayon na Sunrise tuzazibagezaho tuzanagira umwanya kuzisengura ejo no kwa gatanu no kwa gatandatu tuzazisesengura.